ariko se mukoreka nkubaze uruko ntambutse hano ko nkunda gusanga hano abo mbona nta niduka rihari wenda ngo gucuruza hano hakora iki ingange ntago ndi fura yawe ubundi ugenda ho nkandi nyumvira ariko nka amagambo ari kuzumbaza cyokora ntabwo kikureba cyo nicyo cyawe cyo ko murahangayikishijwe n'urugo rwawe urahangayikishwa n'ibyanje bivemo wa mubyeyi shaka zikara ko mbona katoroshye mujye mureba ibibareba rwose icyo nkora akazi kawe icyo nkara ntabwo kikureba madamu ujye umenya ibyawe mu rugo rwawe oya nta ntukabyiteho hamwe n'umukobwa guhagarara mu muhanda yitsa aka ni akazi amakosa akomeye cyane ngomba kubyiga gukora noneho ndumiwe isi irabawe pe ukeneye amasengesho kandi ukeneye no kugirwa inama ngase sengera mani hagira ikigabo cyiza hano dore nanaburabuze kiri gudusikiye igitisi fresh twagireka kwegera idage wakera umeze bite ucasi cyane ushaka ndabona umeze neza wakera wambonye ariko ndakubona ni fresh kabisa nisi wakera nshaka kumenya imwe nangaye kugira ute kumenya wakera uramukita gitana reba ariko usiko nyewe nkamwe gita iki se wakera ama umva mubwira wakera ndagukaraga umwatana reka atari gitana ntacyo navugana nawe ariko uri kuvuga ibiceri kwande ariko se wagireka kwigira wa danje man reka ibyana byarabonetse wakinuwe man ariko se jojo mva wakinu nge nazana gutamo n'iki wakinu wacu niri yarugura ibintu babihari man yenda bisikwanyu mufite amafaranga ujye unywa hose man bayita American gin wakinu keve tuza tubanze tuganira kawe kuri umwana wo mu gipangu uri imihanda ukora ibyo mva wakinu umuntu abagomba kubabara imihanda man akamenya uko isi imeze man kabarasta ku mihanda man wakinu umva nkubwire ntabwo umwana wo mu gipangu nka kiriya uri kugenda uzerera ku mihanda dore ko n'icyuma nose kuba mu gipangu biriya ni ibyaviye wakinu none siko nanjye bacakisha ubuzima n'iki mbagomba kujya imihanda mani nkabarasta ku mihanda wakinu we n'iki mani nkaguheraho nk'imbogege wakinu najya avanye n'umutwe ayo mafaranga urabizi igihe gituma ndi hano katura twumvikane urabizi nabayeho mu buzima mubi keve ikituma ndi hano kubera amafaranga Get some ice cream? It's only a spoonful. amafaranga uko yashakisha kose iyi ni garani irangira wakinu wegabanya ku biciro n'iki nyine ngo uteme ibintu keve reka nkubwire ngaho mpezi ijana ryonyine reka nkubwire ndagukaraga 50 hase 50 ubona nayakoresha iki hari iwacu ariko mukavuge gutyo man nta giceri kidahurira man